Ariko ubundi ndagira ngo mbabaze abantu mukurikirana football, urukundo abakinnyi baba bavuga bakunda ama ekipe bagiyemo iyo basinya contract, ubona ari urwa nyarwo cyangwa baba batubeshya ni uburyo bwo kugira babone umugati? Alejandro Garnacho aza muri Chelsea ati: "Chelsea niyo kipe ya mbere imba ku mutima," ati: "Ntayikiniye Chelsea," ati: "Niyo career yanjye yarangirira ahangaha," ngo nkiniye ikipe y'inzozi zanjye. Ibyo bintu wumva ari byo? Hanyuma Bruno Fernandes aza muri Man U ngo ikipe ya mbere ku isi ni Manchester United, kandi niyo kipe ya mbere imba ku mutima, ngo inzozi zanjye ndazikabije kubera ko nkeneye ikipe yanjye, ikipe nkunda, ngo niyo kipe ya mbere ku isi. Hanyuma haba hajeho uwo bita Lamine Yamal, umunyamakuru ntibuka muri The Sun yaramubajije ngo: "Ese bibaye ngombwa ko ukinira indi kipe wakinira iyihe?" Arasubiza ngo Barca. Ngo: "None se ngo bibaye ngo ntabwo wajya gukinira muri Real Madrid, cyangwa bibaye ngombwa ko ukinira Real Madrid?" Aravuga ngo ikipe imba ku mutima ni Barca, ngo atari Barca sinakina umupira. Ibi bintu, uru rukundo baba batubeshya, mwumva ari urwa nyarwo cyangwa ni ukubeshya? Wowe urabyumva ute? Ubona urukundo abakinnyi batubeshya ko bakunda ama ekipe ari urwa nyarwo? Mbwira umukinnyi uzi wa nyawe, wa nyawe, ariko uzi ko ikipe akinira ariyo kipe ya mbere akunda. Nabyemera ari uko mbonye umukinnyi wagiye gusinyira ikipe byaba ngombwa kayivamo agahagarika umupira. Haba umukinnyi hari uwo uzira?